Eh? Oya rwose zimaze gusohoka. Ujya kuhanuza ubanza unzanire akayoga bambwiye ariko utagira sinabyo n'ibyo mbanze n'ikingaga ndebe Mbatica Imana tubwira ngo twambaye nabi kandi burya umwana atageze n'umwanda ntiyakura. Banza mwitera hasi tubiganireho neza. None ngo kubera iki mutamesa imyenda yanyu ngo mwicara ngo mutera inda abanyeshuri ngo ni ukubera iki? Bica nta bintu by'inda buriya rega umeze ufite isabu. Nkababwira mukanga none ndavuze ngo mugende mujye kuzana ababyeyi. Isiro kirukanye. None ko mutagenda uzagura isabune waba uraye. ntabwo ndi kugenda abana bawe avuye mu mitima y'abagukunda wibutse imirimo myiza reba abana ubwo wacu rwose urabona ari amahoro gusa. iyi isuku ni isoko y'ubuzima rwose. Uco Leo papa leo nawe mama tuvuye kwiga iriwe neza nje numva murimo kuvuga ku ituku rero nanjye ndagira ngo mbabwire ibyo twaboneye ku ishuri. Ubwo rero abonye abana b'abaturanyi bacu urabizi nawe ukuntu bagira umwanda baje badusuhuza bashaka kutwanduza umwanda wabo nawe uhora udutoza kugira isuku urumva ko tutari kubyemera. Ubwo rero ujya gushaka ukuntu wagira inama wisubiraho wagira isuku. urabyumva keza urabivuga iki? ubashaka no Wamara ngo mwanze kuma umukino ari bari bajya mfite wakiriye none se ubwo ngubwo koko byarangiye abo bana mwarimu yabisoje noneho rero mwabana mwe ikibazo cyanyu kuzagikemura ubutaha. Ikibazo cyanyu mufate imifuka mujye kwayo ubwatsi bw'ingurube hanyuma ikibazo uzi papa Eh? shaziranga zacu zimaze gusohoka. Oya rwose zimaze gusohoka. Ariko mwana ujya kuhanuza ubanza unzanire akayoga bambwiye ariko utagira sinabyo n'ibyo mbanze n'ikingaga ndebe narigiye gusasira insina zanjye ahubwo muri aho mukomere aho mukomeze mwirahirire narigize ngo hari icyo insina zanjye zahabaye. None wa mugabo noneho nta n'umusarane bagira ubwacu twabugwishije papa ati twabuzanye rwose twabaye amatungo dusanze muri za nsina zo kwa muturanyi nta musarane bagiye dusanze wa mugabo wabo arimo
biherera ku nsina. Papa, ikibazo rwose mugikurikirane n'abana bo ku ishuri mubakurikirane bagire isuku dore ko batudendereza. Murakoze. noneho se umugore wanjye wari wagiye hera. aha nari nagiye gushaka utwatsi tw'inkari yahepfo ariko wari umeze neza. nanjye bimaze kuncanga. ubukene burangije. ubukene burakwishe ntari bituzihanganira rwose. ariko ibiri byo byose ni ukugurisha akarima tukubaka wese. ese kugurisha akarima tukubaka wese ni ngombwa. ese ko hasigaye kamwe apu ntabwo tukubaka wese uretse muri simba nawe ikingara hirya. ubwo tuzareba ukuntu twacukura tugashyiraho ibitumba. ibitumba se bwije bizayireka gutyo n'ubundi. ubu nawe tujyana ariko se b'abana bari he? sinzi iyo bagiye kwambarira. gatete uriya ni mwana bagiyeho umukobwa wawe. murumuna wawe se ari he? uraho ahubwo se wamenye aho baba bangariye. aha nabo mbona bakunda kwangara. komera mwana wa kunshingaho mbaze iki se wamushinze. ariko abo mwabayemo kuko nzaguhane turaho. base muri mumeze nk'abatunga ntahabaye. reka rubo ntabwo hejwe icara. yewe data we. ahubwo se uruwe. ntabwo nakwicara ahantu hameze. banza urebe ukuntu basi ukuntu hameze. wakwicara se cyangwa karorera. ntabwo nakwicara ahantu hameze gutya. nta muntu uguhendeye wicara cyangwa rorera. ariko uno mugabo se wa wundi bambwiye ko ngiye kunyereka tuwarete yawe. ngo tuwarete basi madafa tugenda ugiye kunyereka aho uryama ukuntu hameze. tuwarete sinayashira tugende njya kuhakwereka. bino bintu bijyana gutya mu izina rya Yesu. we data we izina izina rya Yesu ntabwo yashyira ahantu hameze gutya. garuka hano nsanga ibyo uri kubibwira nde hano bana barapfa. twigire mu nzu n'ubundi ndareba iyari matabi. hino mubwire. Ukigira hino mubwire. Komerari. Niba ariko wigize watarangiye ntabwo ko turahiye. ni wowe. ese ari papa nyine ninjye njyewe bose bakubwirane badufite ikofi ariko ma ofisiri hejuru usanga bafite mva nkubwire nyine bose mvuye he ibyo bintu wisize wagira ngo ntabwo uri umuntu warafunze. mva se ntacyo uzambura na rero uzamwigurira. barambwira ngo babonye Gatashya ari kunya inyuma y'igikuru cy'inzira. Yara narinde gusasira. Gusasira itsinda. Gatashya ikijyahanye. Ikijyahanye inyoni. Iyo migani ko natayizi ndo wa kera ra. Ubwo rero ikintu nshatse kukubwira. Urabizi umuntu ugira umwanda rwose abana bawe. Ukitira. Niyo mpamvu ubwo rero ikintu nakubwira urabizi ko utagira umusarani kandi unywera amafaranga menshi. Ubwo rero nakubwira yuko ugomba gucukura umusarani rwose. yewe nawe nyumvira nawe ntabwo wumva rega rwose nshobora kwisubiraho. oya wisubiraho Gatashya rwose. nanjye nshobora kwisubiraho ndumva atari oya ni inshingano zawe. nama ni beza kuko ariko mana yanjye we yega ibintu byiza. ubu ngubu bana banjye akambabwire mwaretse tukisubira. mva mama mwiriwe merakomera aho komera cyane ngo
umwana aracyansukuza mbereho niyankoraga no mu ntoki ariko umwanda erega dusigaye twarahindutse arahindutse twabonye ibintu mwatubwiraga bisigaye ari byo ntabwo nabonaga dusigaye dusa neza rwose iyi basigaye bambara neza cyane pe urabibona ndeba neza n'inyuma sha urasa neza pe mwana urabibona buriya ngo isuku ni isoko y'ubuzima yewe basanze ari byo rwose gatashya muraho bansuye ryari ko natarimarira turabona ukuntu utigaye nsa neza akira hano shyira hano rwose isuku ni isoko y'ubuzima uraho mudensiya noneho musigaye mudusuhuza twarahindutse cyane pe nuko musigaye ubona tudasa neza se murasa neza ahubwo turi hafi kubarusha ko ntabwo mwaturusha yewe burya koko isuku ni isoko y'ubuzima murakoze cyane rero nakinnye nitwa Kamariza amazina yanjye bwite akaba ari Simbi Maria Albine. Njyewe nakinnye nitwa Keza amazina yanjye ni Twingimana Odette. Njyewe nakinnye nitwa Bonete Akimana Marie Joyeux. Njyewe nakinnye nitwa Kabungushu amazina nitwa Manzi Lorisi. Nanjye nakinnye nitwa Bucuti amazina yanjye Masengesho Jean Dodi. Njyewe nakinnye nitwa Yohana amazina yanjye ni Gisubizo Jare. Nakinnye nitwa amazina yanjye ni Yabikoze Ishimwe Gade. Nanjye nakinnye nitwa Umujyanama amazina yanjye ni Gisubizo. Njyewe nakinnye nitwa Nonsiyata amazina ni Twiringiyimana Ernestine. ariko ngo wacukuye umusarani narawucukuye rwose isuku ni isoko y'ubuzima yakinnye nitwa Gakwandi mu mazina yanjye nitwa Shakiye Eric. yakinnye nitwa Gervari ariko nitwa Isukuza. ayo makuru ayo mashini agahagije ku byo badukoreye amashyi menshi murakoze.